Hari abantu batunzwe n'amagambo, hari abantu batunzwe no kugenda bavuga, no kugenda bajonjora, bavuga ngo yatinze gushaka, bavuga ngo yatinze kubyara, bavuga ngo atinze mu bushomeri, bavuga ngo atinze mu bukode. Hari abantu bameze nk'abo ngabo, ba mama zibare mu mudugudu, ba papa zibare mu mudugudu, abaraye batariye nibo babazi, abaraye barwana abo barabazi. Abo ngabo turabirukanye ku buzima bwawe, abo ngabo turabirukanye mu mibereho yawe, abo ngabo tubirukanye muri bizinesi zawe. Ba papa zibare turabirukanye, ba mama zibare turabirukanye. Ninde wakubwiye ko? Reka tubanze tubasabe mukore subscribe. Nimumara gukora subscribe, mudusangize abandi, kandi nyaboneka mwirinde kwihutisha video kugira ngo video zose dukoze zijye zibageraho. Mwirinde kugira ahandi mukanda mutashoje iyi video. Nurangiza iyi video, nuba igufashije, uze kuyisangiza abandi. Iyi video nuba igufashije, uze kuyidownloadinga, ujye uyireba ahandi, uyereke n'abandi, ugende ubabwira ngo abanyamagambo turabirukanye mu izina rya Yesu, abanyamunwa turabirukanye mu izina rya Yesu, abanyamunwa muri bizinesi yawe turabirukanye mu izina rya Yesu, abahora bavuga ngo watinze gushaka. Ariko ubundi barinda kuvuga ngo watinze gushaka, bazaguha inkwano? Niko mwabantu murinda kuvuga ngo ntuzatinze gushaka umugore, uzamuha inkwano? Urinda kuvuga ngo ntuzatinze gushaka umugabo, uzamuha umugabo? Uzamuha se ariwe umutunga? Uzamuha musaza wawe ariwe umutunga? Ese urinda kuvuga ngo atinze mu bushomeri? Hari akazi wigeze urema? Hari ibyo wigeze ukora? Uravuga uti ngwino nkuhe akazi. Ese wowe uvuga ngo yatinze mu bushomeri, wowe uvuga ngo atinze mu bukene, wowe uri muntu ki? Amagambo tuyiyame, amatiku tuyiyame. Hari abantu bagira amatiku mu kazi, hari abantu bagira ubugambanyi mu itorero, hari abantu bagira amatsinda mu itorero. Bamwe bati dushigikiye runaka, abandi bati iyo ntuza atabwirije simfashwa, abandi bati iriya korari itaririmbye simfashwa, abandi bati iriya korari wazayihuza n'iriya, abandi bati mushumba wazamujyana bakatuzanira undi, abandi bati iriya korari ari ijya ibasha kuririmba. Hari abantu bameze uko nguko, bahora mu matiku, bahora mu magambo. Abo rero turabamaganye ku buzima bwawe, abo bantu turabamaganye ku buzima bwawe. Ba mama zibare turabirukanye ku buzima bwawe, ba papa zibare turabirukanye ku buzima bwawe. Tugiye gufatanya gusenga, tugiye gufatanya gusenga, dusengera abanyamagambo ku buzima bwawe, dusengera abanyamagambo kuri kampani yawe, dusengera abanyamagambo mu kazi kawe, dusengera abanyamatiku mu itorero, dusengera abanyamagambo mu baririmbyi, dusengera abanyamagambo batsindwe mu izina rya Yesu, bagende bashe bakongoke, batsindwe mu izina rya Yesu. Nta munyamagambo uzajya mu ijuru, nta munyamagambo uzatera imbere, nta munyamagambo uzagira icyo ageraho. Bazawugira mu magambo, bazawugira mu kuvuga, bazawugira mu bitagira umumaro. Niyo mpamvu tugiye gufata umwanya kugira dusengere abanyamagambo, tugiye gufata umwanya kugira ngo dusengere abanyamatiku, tugiye gufata umwanya kugira ngo, haleluya, bose tugiye kubasengera. Tugiye gusengera abanyamatiku, tugiye gusengera abanyamagambo. Nitumara kubasengera, ubundi utegereze igisubizo cy'Imana. Numara gutegereza igisubizo cy'Imana, urabona kugira neza kw'Imana, urabona imbabazi z'Imana, imbabazi z'Imana zitarondoreka, imbabazi z'Imana zitagira akagero. Nizo tugiye kuvugaho, nizo tugiye kurondora. Ngaho muri aka kanya munyemerere dusengane, muri aka kanya munyemerere tuvuge kw'iri sengesho. Turagukunda, turagushimiye, uri uw'agaciro. Wowe wicaye ukaza imbere ya kamera ukareba videwo yacu, uri uw'agaciro, ukwiye ishimwe, nta kindi twakunganya. Oh haleluya.